Umuntu ukamushyingura, aho gupfusha abantu batanu, abantu 10, abantu 20, abantu 30 batarwaye, abana, abasaza, ababyeyi, abasore, ukabapfusha umunsi umwe. Umwicanyi agahitamo akica umwana umusekera, akica umwana umusaba imbabazi. Mw'abantu mwarahemutse, mwarahemutse, mwaraduhemukiye, mwaraduhemukiye, mwaraduhemukiye. Mwishe abantu babagiriye neza, mwishe abantu babahaye akazi, mwishe abantu babigishije, mwishe ababyeyi babashyingiye. Mama wanjye yabereye marraine hafi abakobwa banyu bose. Data yubakiye amazu mwese. Uyu mwenda mubona nambaye uyu munsi ni umwenda mama wanjye yambaye nahawe ukarisitiya mfite imyaka 7. Uyu mwenda wari warasahuwe n'abaturanyi, njya kuwubaka. Ntabwo ari usa nawo, niwo nambaye. Uyu mwenda mama yawambaraga ajya gushyingira abakobwa banyu, mugatinyuka mugatema abantu batabatonganije ngo ni uko ari Abatutsi, mugatinyuka mukatwambura ababyeyi, mugatinyuka mukambura abana ababyeyi, mukabakura mu maboko y'ababyeyi, mukica abagore batwite, mukica impinja, mukica abagabo babagaburiye. Mwarahemutse pe, mwarahemutse pe, mwarahemutse pe, mwarahemutse, mwaraduhemukiye pe. Mwahemukiye igihugu, mwahemukiye imiryango, mwaraduhemukiye pe. Abana bacu baraterura cercueil, aho kuza gusura ba sekuru na ba nyirakuru barasura amatongo, baraterura abantu batigeze bamenya. Mwarahemutse. Imana izabacira urubakwiye, kuko twe ntabwo dufite. Uwo mukecuru rero iryo joro yabonye ko baje gusaka mu nzu iwe, aranyirukana. Mu by'ukuri urakihisha wihishana n'umubyeyi, urakihisha wihishana n'umuvandimwe. Aho nari nsigaye jyenyine, ntazi aho njya, ntazi icyo gukora, ntabasha kugenda, mbyimbye umutwe. Iryo josi bakubise, uyu munsi maze kubagwa gatanu. Ijosi ryanjye ni ibyuma, ni imisumari, nta disque irimo nzima. Kandi Kagame, ntukazabone bariya bagabo b'inda ndende ngo wamubwira ngo niko Abanyamurenge bose bameze. Turahagaze kandi tukuriho, turanagukunda. Ico duhe turwanya n'intera hamwe n'inkora amaraso, tuzozirwanya. Kiza kimbabaza nuko ntarakubona ngo ngukore mu maboko nanaguhobere, mugani wa ya ndirimbo yavuze ngo Yesu we, ngo ico kumva ngo nuguhobera cyane, ngo ariko nubwo ntakubonye, ngo aho nzakubonera nzaguhobera, aho nzakubonera nzaguheza ukuboko, ngo ushimire yuko Abanyamurenge barahagaze, bazi ico wabagejejeho. Kugeza uno munsi Umunyamurenge yigera mu Rwanda akisanga nk'iwabo, yagera muri Kongo akaba umushitsi. Muze mugira ngo ibi zose tuzovuge tugire gute? Numara uhaguruka gukora kwa Ndayishimiye, tubwira Umunyamurenge umwe ahubwo wabonye na ID ngo bamugirire imbabazi ninde, uretse kudusogotera za Gatumba n'ahandi hose mu mihana y'i Bujumbura? Ico twobabwira nuko duhagaze from.